Komera. Komera cyane. Ntabwo byo gukomera. Byagenze bite? Ariko rero wamuzanye nkubwira. Mama ya. Byagenze? Wamuzanye nkubwira ko abantu mugendera ku bwiza, mukabura kureba mu mutima, mukareba ubwiza gusa. Byagenze bite? Umugore wawe wari uzi ko ejo bundi namubonye ari mu gihandari na Ngunda. Umugore wanjye? Ngunda muri hejuru. Wanjye? Umugore wanjye? Oya wanjye. Umeze ukanure nk'urudugu. Nahita gutya mushohesha ajya iwabo mwirukana. Nzi ko ufite ubwenge ariko ntabwo. Ariko n'umuntu nabafite kuko n'umugore ngiye kumwirukana. Uko usa na vidanje neza neza niko n'ubwenge bwawe. Oya nawe aho ngaho rwose mbabarira. Aguca inyuma. Kuko ndi mubi ndamwirukana, none nansigarira ububi bwanjye ndamwirukana. Ibyo ntabwo namenya niba ari ububi bwawe, ariko usibye ko utari uri n'igihwishi, ariko ntabwo ntanyoberanye. Reka yigire mu bandi, reka cyangwa ntagifite n'inda nziza. Naho wowe umeze nk'agafuka gapakiye nabi, nta kibazo. Uzi ko wagira ngo ujunditse agafuka k'isima. Koko reka nkubwire rero, none iyi umugore wamaze kumubona ubu ngubu ngiye guhita mwirukana. Irukana nkabyi. Umva bitisi ndomena agasenga baboye si uwanjye. Bahita bakuraza imabusu. Nk'inshuti yanjye, inshuti yanjye. Ariko iyo bakuraza imabusu nabwo reka sinakugira inama mbi. Bakuraza imabusu bakubise umugore, irukana amabyi agende. Reka nkubwire buriya rero, urumva ni umugore wanjye, nigera nkitereteye nta muntereteye. Ikijya kurikiraho ngiye guhita mwirukana. Mwirukana amabyi. Ndamwirukana. Reka mbagiye hano hepfo wirukana ukubita n'imigeri myinshi. Buriya turebe, nyura hano urebe, ugiye guhita mwirukana. Chere ngwino hano. Ye baba we, ye baba we, ye baba we, ndamwirukanye neza neza. Mana we, ndamwirukanye nta. Reka bisekurane niyicariye. Ubundi yari amujyanye se ntamukunze mbere nkamwinginga. Byagenze gute kuri kumbwiza umwuka muremure? Urashize none. Byagenze gute? Nari mvuze zana aka gakubuzo mbe nkubura hano, kubona hano hantu hatanduye buriya shere. Ubundi se nari ndi kubona hasa nabi, nari buze ngo kuzana nyine maze hasusure. Ese sheri wari utaraharangiza? Se umaze iki? Nyine nibyo nari ndimo. Ahubwo buretse gato nkubwire inkuru narose nishe umuntu. Nawe nta muntu wishe, genda ujye mu nzu nawe n'inzozi mbi. Uwanja wake kaingia sasa. Ariko ubu ngubu hari undi muntu wavutse ku babyeyi bameze kuriya? Nawe uridebe pe, ndabibonye burya baguhaye intuzi inzaratsi. Bajyaga babivuga nkabihakana, burya nibyo. Nibyo rwose. Buriya murashukana cyane. Turashukana. Murashukana. Ariko umuntu akugize inganzwa ute mu rugo rwawe wubatse ukarwubakana umutima mwiza? Niyo utabona umuganzwa se uriya muhine nkawe ucikira he? Ariko umuhini wo uzanye izi mbwa nziza byagutwara iki? Kuba wamukwikira ingumi bashaka bakagufunga. Ukakwikira umugore. Bashaka bakagufunga. Umugore bakagufunga. Bakagufunga. I Madrid. Bashaka bakagufunga. Ukajya i Madrid. Ubundi ubwo umaze iki uri umugabo mu rugo? Reka mbwira inshuti, nimba ari koko mugira abantu inama muzabyihorere pe, muzabivemo rwose. Reka kuyoboza inkoni y'icyuma. Niwe wamwishoye. Ariko nawe udafite umuhini udahita muzingisha utwe. None ubu umugore mbonye umaze kuri wajyana n'intare iri mu myaka, ubona uzamushoboza iki? Nzamucunga aryamye mpite muzingana n'ibyajye indi nzira zo ku muhanda igenda ijya iwabo. Hari igihe muzazinga. Aho ubu Nawe rero ibyo byo kuzanya byo kuzingana. Dore reka nkubwire, azaze asanga wakinze umugore tugenda. Ahubwo Utwe twose wadusoye. Utwe twose wadusoye. Ahubwo dore inama. Izo bantu bari kubaha inama z'ubuntu ze Umva murazumva. nyine, umva iyi nzu tuyikodesha ntikodeshwa, iyi nzu twibira tumwe turikodesha. Nzamugatira rero sheri, nugenda wegekeho kuri wowe kwa kwezi kwa landlord asanga nirashika. Wowe ugomba kubisura ukabishyira hanze. Mpita nkirukana. Neza. Uko uri kugushuka. Ariko ikibazo naza afite, none se naza afite umuhini, ko nawe ubonye umuhini ugana kuri Ese wowe uzahera mu by'imihini? Jya gushaka umuntu wakwigisha akaguhugura ku tuntu two kudoma umuntu. Ushaka gukuramo ijisho. Nzanamwiruka namaze kumuvuna. Nushaka uzakura. Njyewe. Ribu se yakurenza amavi? Kora ubundi kahenga. Ribu nayo yakurenza amavi, uba ushaka muzamena n'ijisho. Karibu se ubundi kwa nikanzu. Kima mushisho ubundi uburane na ribu. Nishaka izaze kumukunda. Nzakirukana nagakomeza wowe. Kabisa. Sawa rero. Urakoze ku nama zawe. Ayo.